seni ne gelir ama obu ne gira baba zizayo na chua ijorora imana yacu iyo kuzerwa kose ni ne gelir ama Uzabaze Matayo, wibarize Maria, Mariko Luka na Yohana, cyangwa se Petero. Uzasoma igitabo kivuga Aburahamu, mirongo cyenda umuntu yabyara, Imana irashoboye. Yakobo yarayibonye, Mose yakoranaga nayo, Yeremiya na Yehoshafati yarabatabaye. Mutemberere mu Misiri cyangwa mugana Isirayeli, murahasanga ibihamya Imana bidasibangana. Utiri ugiyo yose, rambura amaso yawe ubirebe, ibitangaza by'Imana yacu biragukikije. Inaha yaratugendereye, dukuri yo habi rwose, kandi n'ubu ngubu biracyadukiza iyo Mana. Haleluya. Imana yacu ni Mana iyo kuzerwa kose ni ntagereranywa. Uwiteka Imana ubunigira babazi zayo byose ntacyo wayijorora. Uwiteka Imana yacu iyo kuzerwa kose kose ni ntagereranywa. Ubunigira babazi zayo byose ntacyo wayijorora. Imana y'urukundo fite kugira neza, amahoro nyakuri, imbabazi n'umurava. Itetesha kibyeyi, igaburira impfubyi, iheka mu mugongo utibashije, umucamanza utabera, umenya indushyi n'intabwa, niyo ishobora kuvuba imvura bigwire bose. Uko yarejo niko iri none, impuhwe no gukiza n'ibyayo, urayisenga nayo ikakumva, niyo ihashya abadayimoni we. Imana yacu iyo kuzerwa kose kose ni ntagereranywa. Ubuntu tugirira ubunigira kose babazi zayo byose byose ntacyo wayijorora. Uwiteka Imana yacu iyo kuzerwa kose ni ntagereranywa. Babazi zayo ukuri ntacyo wayijorora. Turatabaza ikadutabara, tugipfukame kumva gusenga, turatanikaza kudushaka, ibabarira amafuti yacu, twaba turyamyeza kudusura, tubyutse nako ikajyana natwe. Uko twaba turi kose twe turabana bayo. Imana yacu Imana iyo
byose byose cyuwa ijorora imana yo kwizerwa imana yo kwizerwa yo kwizerwa kose ni ayerera ma none tugirira mama zituhoza baba zizose byose cyuwa ijorora